Bene data muraho ni amahoro murashima imana ntabwo duherukana rwose tumaze igihe kinini ntabwo mwamperukaga abantu bagiye banyishyuza mu bihe bitandukanye kudaheruka gukora impamba y'umunsi mumbabarire mfite ibisobanuro bike ariko bitakuraho ko mbasaba imbabazi ko nagize igihe cyo kujya kubyara no kurera bituma igihe gitoya najyaga mbona cyo gukoresha uyu mwanya binanira kugikoresha mbibasabiye imbabazi rero mumbabarire ariko ndashima imana cyane ndetse bikomeye ko yampaye kubyara neza abana babiri b'abahungu naryo nishimwe nabasangiza mu mpamba y'umunsi burya rero dutandukana turangije igitabo cy'abacamanza none ubu ndashaka ko dukomereza mu gitabo cya Rusi mbere yuko ariko dukomeza muri Rusi reka mbabwire umurongo wa nyuma wo mu gitabo cy'abacamanza uraduha kumenya intandaro y'ibiri mu gitabo cya Rusi biravuga ngo ariko icyo gihe Abisiraheli nta mwami bari bafite kandi umuntu wese yitegeka uko ashatse uwo ni umurongo wa 25 w'igice cya 21 mu gitabo cy'abacamanza ni ukuvuga ngo icyateye Nawomi na Elimeleki gusuhuka bakajyana n'abahungu babo niyo mpamvu nuko Isiraheli itari ifite umwami igihugu kidafite umurongo buri muturage yitegeka hanyuma inzara iratera barasuhuka rero ngo Elimeleki na Nawomi basuhukira i Mowabu mu minsi y'abacamanza inzara yateye mu gihugu nuko umugabo w'i Betelehemu y'i Buyuda asuhukira mu gihugu cy'i Mowabu we n'umugore we n'abahungu be bombi uwo mugabo yitwaga Elimeleki umugore we yitwaga Nawomi n'abahungu be bombi umwe yitwaga Maharoni undi yitwaga Kiliyoni bari abanyefurata b'i Betelehemu y'i Buyuda bagera mu gihugu cy'i Mowabu baturayo Elimeleki umugabo wa Nawomi arapfa asigirana abahungu be bombi barongora abamowabukazi umwe yitwaga Orupa undi yitwaga Rusi bamarayo imyaka nk'icumi maze Maharoni na Kiliyoni bombi barapfa uwo mugore yapfushije umugabo we n'abana be bombi reka rero izi nkuru no kuzitindaho murabyumva ko hari abakobwa b'abanyamahangakazi bashyingiwe ku Bisiraheli none abagabo babo bapfuye batarabyara Nawomi asigaye ari incike y'umupfakazi hanyuma igihe kiragera Nawomi rero ngo yumve mu gihugu cy'ubusuhuke yumvira inkuru y'uko iwabo Imana yabatabaye hatakiri inzara badashonje ashaka gusubira iwabo agiye gusubirayo ngo abakazana be bombi baramukurikira bamukurikiye arabahakana aravuga ati ntimunge inyuma naracuze ubu nta wanyura niyo banyura sinabyara abana ngo bazababere abagabo kandi abagabo banyu barapfuye ni musigari ngo bararira cyane urupararira aramusoma arasigara ariko Rusi we ararira aramubwira ati nzagumana nawe aho uzagwa niho nzagwa bahampambe imana yawe nizaba imana yanjye ntuzansiga barajyana rero iyi nkuru irakabije kuba inkuru itangaje kumva umukwe umukazana na nyirabukwe bizirikana naho ntago tubamenyereye cyane mu isi ubona Satani yarize ibanga ryo guteranya abantu bava mu miryango yashakanyemo niba umuhungu ashatse mu muryango asanga umugore we ntibamukunze nawe ntabakunze bigahora bashyogoranya batumvikana ku buryo aha Rusi yakabaye avuga ati ngize Imana mbonye ikintandukanya n'uyu mukecuru ariko ikigaragara Nawomi yeze imbuto zituma Rusi amwizirikaho aravuga ngo Imana yawe ni ukuvuga ngo Imana yamuteye kwera imbuto Imana yamuteye kumukunda yaravuze ati icyabiteye umubyeyi nanjye nzakinambaho si Rusi yashaka si Nawomi yashakaga yashakaga Imana ye n'ishyanga rye amunambaho baragendana umurongo wa 16 uravuga ngo Rusi aramusubiza ati winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira kuko aho uzajya ariho nzajya
kandi aho uzarara niho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe nizaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa abahampambe. Nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azaba impore ndetse bikabije. Murabizi ko ubundi duhambwa muri gakondo yacu. Iyo umuntu aguye mu gihugu cy'amahanga bagarura umurambo gahambwa iwabo. Iyo aguye mu yindi ntara yari umushyitsi agarurwa mu ntara y'iwabo, mu karere k'iwabo, mu isambu y'iwabo cyangwa mu irimbi ry'iwabo. Ariko none Rusa ahisemo ko aho ishyanga rya Nawomi rizabirye ku buryo anapfuye yahambwa yo bitamusaba gusubira iwabo. Imana ibishimirwe cyane cyane, iratangaje. Ni inkuru ndende, ariko umurongo wa 20 ngo arabasubiza ati, ntimukanyite Nawomi ahubwo mujye munyita Mara, kuko Uwiteka yangiriye ibisharira cyane. Navuye ino nuzuye, Uwiteka ngaruye iwacu nereyereye. Munyitira iki Nawomi ubwo Uwiteka yanshinje ishobora byose yambabaje? Nuko Nawomi agarukana na Rusu umumowabukazi umukazana we, baturutse mu gihugu cy'i Mowabu bagera i Betelehemu batangiye gusarura sayiri. Harimo amasomo menshi, ariko irya mbere ni uko abantu tubana nabo bakwiye kumenya ko tugira Imana biturutse ku mbuto twabereye, uko twahindutse bakajya batangarira icyaduhinduye, twababwira ko ari Imana bati yitwigishe natwe tuyimene tubane nayo. Ikindi cya kabiri ariko, hari n'abantu bagirirwa ineza ntibayimenye. Hari abantu bagira ibyitwa bias, cyo mu cyongereza bita bias. Kera bakaba barakubwiye umuntu nabi, wahura nawe wamubona ibyiza akora ntubibone, ukagumana ya nabi wabwiwe, cyangwa ukamureba uko ari ukamwanga uko ari nta bindi, ku buryo ineza yose yagira ubwo umuvuga ngo ah sinamukunze. Nicyo nise bias mu cyongereza. Rusi nawe kumenya imbuto nziza za Nawomi akazigumana, nabyo biratangaje, kuko Orupa we yaremeye aramusiga undamunambaho. Ibindi ni ukugira ibyiringiro. Rusi wari wapfakaye agapfakara atarabyara, ariko agakurikira Nawomi akumva nyuma yaho hazaremeka ikindi kintu gishya, kubaho kwe kuzagira umunezero. Ntiyihebe ngo avuge ati no, reka njye kwirwanaho nshakisha ubundi buryo. Agatekereza ko Imana ya Nawomi izagira icyo ikora ku buzima bwe, nawe bamba Imana imuha umugisha. Hanyuma abagore ngo baravuga bati dore Nawomi, arahabwa ati munyitira iki Nawomi, mwanyise Mara, mwanyise gusharira. Hari igihe Imana iduhindura imfashanyigisho y'abandi, twe tugatekereza ko yatwigirijeho nkana. Ariko mu by'ukuri impamvu iyi nkuru yanditse, impamvu tuyibuka, ni aba bagore babiri, ni Nawomi na Rusi. Niyo mpamvu rero ibisharira byagiriwe kuri Nawomi, ko ari ukugira ngo iyi nkuru izibukwe, izigishe abantu b'ingeri zitandukanye, abagore n'abagabo, abakobwa n'abahungu, umuntu wese niyumvuka kwihangana no gukomera kwa Nawomi no kwibuka gusubira iwabo, n'uku gukurikirwa kwa Rusi akamukurikira akamunambaho akamukomezaho, bijye biduhumuriza. Kandi hirya yaha muri bino bice tuzaguma tubisome, harimo amateka meza y'abantu bagore akomeye, imirimo y'Imana yagiye bakorerwaho. Rero Imana ishimwe, ariko dukomere umutima, ibisharira byatugiriweho bizavamo ibiryohereye, inkuru ihinduke, izina ry'Imana rihimbazwe. Ariko twere imbuto mu bikomeye n'ibyoroshye, twere imbuto zikwiriye abihannye. Muremyi w'ijuru, n'isi turagushimye kubw'imbabazi zawe, kubw'ubuntu n'urukundo rwawe, kubw'ineza yawe uhimbazwe. Turasenze ngo iri jambo ryawe ryiza ridukize, ni mu izina rya Yesu dusabye twiringiye. Amen.